Yamwumva, kuko bajya bavuga ngo nta bundi burozi bubi bubaho uretse urukundo. Nawe kuko yamukundaga kandi akaba hari icyo yamwifuzagaho, ntiyigeze atinda kumwumva kubera yuko nawe yamukundaga. Nibwo kuva muri wa mwuga w'uburaya yakoraga. Umukobwa akimara kuva mu kwezi kwa mbere ajya mu kwezi birarangira, ukwa kabiri ajya mu kwezi nabwo birarangira, ukwa gatatu ajya mu kwezi nabwo birarangira, ukwezi kwa kane, kubera ko atari agikora wa mwuga, yari wese abaho mu buzima bugaragara yuko umukene, ahubwo kora ibishoboka byose wigire. Uwo mukobwa yarigiraga, ariko aza kubona umuntu umukura mu murongo we yari arimo amushyira mu wundi, noneho agerageje kumwereka ikibazo ntiyakimukemura. Inkuru yanjye kwari kugira ngo mbabwire ngo si byiza ko ubaho hari uwo usaba, ahubwo wabaho wiha. Indi nkuru ndaza kuba navugaho gatoya, cyangwa se indi nama y'umunsi ndaza kuba natanga, ni imwe yonyine. Hariho umwana w'umusore.